Ramutse neza Major, nitwa Kamugiza Christiane, aba ndi umukobwa wa murumuna wawe. Mbere na mbere mbanje gushima Imana yakurinze ukaba ugejeje imyaka 80, icyubahiro ni icy'Imana. Nagiriwe ubuntu kugira nk'umubyeyi ukunda Imana, ugira urukundo, ugira ishyaka ndetse wifuriza buri wese gutera imbere. Izo ni indangagaciro zikuranga nk'umubyeyi mwiza. Nabashije kubana nawe amezi 5 n'umuryango wanjye, twagiranye ibihe byiza nk'uko abana babivuze, ndetse waje dufite Imana yatumye. Icyo kibazo cyavuyemo ibisubizo bigera kuri isaha turashima Imana. Nongeye nanone gushima Imana kubwo umuhate ugira. Hari inshuti nyinshi nagize kubera wowe ziri mu mahanga, hari abaturanyi bawe kubwo gusengera umwana wanjye, nabo nongeye kugutuma ngo ubashime. Nubwo ntahari sinabashije kuza kwifatanya namwe, ariko umunezero mufite turi kumwe muri byose. Nongeye gushima ko wabanye n'umuryango washatsemo ukabana neza, ubu ukaba warasize amateka nk'umubyeyi mwiza muri uwo muryango. Nabo bamenye ngo ubwire ngo isabukuru nziza. Warakoze rero ku murimo mwiza wakoze mu muryango wanjye, ndetse n'ivugabutumwa wavugiye mu rugo rwanjye hari byinshi byahindutse. Turagushima cyane. Navuze byinshi, turavugana, turandikirana umunsi ku wundi. Nzi ko Imana izongera ikaduhuza tukongera tukagira ibihe byiza n'umuryango wanjye. Urakoze rero, Imana ikurinde, isabukuru nziza kandi uzagiremo ubuzima bwiza n'ibyishimo. Isabukuru nziza mubyeyi, mubyeyi mwiza, turagukunda cyane cyane. Ni ukuri turashimira Imana ikugejeje kuri iyi myaka Mama John. Ni ukuri ni iby'agaciro, turabishimira Imana cyane kuba tukigufite nk'umubyeyi. Ni ukuri Imana ni nziza pe, kandi ni ukuri sinzi uko twayishimira kuko si benshi bayigezaho, ariko Imana ikugejejeho kandi ifite impamvu ikugejeje kuri iyi myaka. Ni ukibona ko tukigukeneye rero mubyeyi. Ntabwo dushoboye kubona namwe kuri uyu munsi ngo tuze twizihize uyu munsi ngo twifatanye mu ndirimbo ngo turirimbe nk'uko wakunda ukunda kuririmbira Imana, ukunda kuririmba. Byari kuba byiza tukajya hamwe tukaririmba tugashimira Imana hamwe, ariko ntibyakunze ntacyo. Ariko turi kumwe mu masengesho, turi kumwe mu mitima, turagukunda cyane. Ni ukuri Mama John, muze mugire umunsi mwiza, umunsi w'umunezero, umunsi w'amashimwe, umunsi w'indirimbo nyinshi. Ni ukuri jyewe n'umuryango wanjye turashimira Imana kuba twarakugize nk'umubyeyi, kandi Imana ikomeze kuturindire. Ni ukuri turagukunda cyane. Urakoze rero mubyeyi mwiza, isabukuru nziza, isabukuru nziza mubyeyi. Ndagukunda cyane kandi urabizi. Bye, turi kumwe. Mama John mubyeyi mwiza, turashima Imana kuri uyu munsi, umunsi udasanzwe Imana ikugejeje ko. Turashima ko Imana yakurinze ikaba ikugejeje kuri iyi myaka. Imana iguhe umugisha, utubereye umugisha kandi ubereye umugisha benshi. Turasaba rero Imana ikomeze kukugira neza, Imana ikomeze kukurinda umunsi mukuru mwiza. Ntitwashoboye kuba turi ngaho, ariko n'ubu turi kumwe kandi urabizi. Mama John, umubyeyi mwiza wacu dukunda cyane, turakwifuriza isabukuru nziza. Ukuri numva navuga nti ukubaho kwawe si ukwimika gusa kuri ino si, benshi turabihamya, watubereye umugisha udasanzwe. Uri umubyeyi koko, uri umubyeyi kuri benshi.
kimwe twosaba Imana ni kutuzigamire ikuturindire iguhaze yindi myaka myinshi yo kubaho uzore neza yayo kandi uze uyubure mu nkomezi isha nkuko ijambo ryayo bitusezeranira Imana ikugire neza turagukunda cyane Imana ikutugire neza Mama Johnny ndagiye kuri uno munsi nokuri ni by'agaciro kanini kubona dushoye kubona uno munsi cyenda kwifurije nikomeza guheza gikwa muri byose turagukunda cyane komeza guheza gikwa Jean Mama John Sikira je veux te souhaiter un joyeux anniversaire que tu en profites et que tu sois aussi en bonne santé nifurije ko tuzabonana kandi Buona festa, mugabo ushaka kukubwira yuko tugukunda ndasaba Imana izakunde ku imyaka myinshi mu buntu bwayo turagukunda tunakubonye ko byina ko nakwigiye ko byinshi n'umpigira ko byinshi urazi kuri mukopine wanje wamyuri iruhande rwacu imyaka yose imyaka yanje nzi nkura nami ndakubona uduha morale udutwenza inkuru zawe n'ubukiriho n'ubukigiri ukwidutera inkuru zawe turazikumbura mugabo nashaka kubwira kuri umugisha kuri famiye yacu nzokoma ndabikubwira kuko burya ni byiza kubwira umuntu akiriho kubwira umuntu yaragiye ntacyo bimaze turagukunda Imana iguhezagire igume kwiyereka mu buryo bwose nawe tutakubona mugabo turagusengera kandi turazi ko kuko Imana kuri wewe turabibona uzugire ibihe byiza natwe iyo turi tuzokwema tuzonina hazo umunsi wawe ukomeye ama iruhigwe kandi umujyohegwa n'indi myaka iza twagukunda cyane rero Imana iguhezagire hari abatashoboye kuza muri iyi video urayibona nawe siho bari mugabo urabizi ko tugukunda amavuko meza Amavuko meza mama Amavuko meza Yesu ashimwe cyane mama wacu Turashimye uguye munsi Imana yaremye akaba ari amavuko yawe Nukuri turabyishimiye cyane rwose Turashimye Imana kuva yakoze Turashimye Imana kuva yakoze mu buzima bwanyu Turashimye Imana kuba yaraduhaye mu muryango wacu natwigishije byinshi mutwigisha byinshi byerekeye urukundo byerekeye ijambo ry'Imana n'ukuri mutwigisha byose nk'umubyeyi kandi kubona tubafise nk'umumama wacu mu muryango turabyishimiye cyane rwose turabyishimiye dufashe ino video dushaka kwifuriza umwaka mwiza w'amavuko wanyu n'ukuri Imana ikomeze bagire neza ikomeze ibiteho mu byanyu byose ibagirire neza ibaha imbaraga musanzwe muzifite ibongereze izindi ibongereze umunezero ikomeze kubaba hafi n'ukuri twuzuye amashimwe twuzuye umunezero kubona tubafise kubona Imana yabarinze kuko umwaka si mutoya umwaka babamwo ibintu byinshi ariko kuko nayabongeye umwaka ibintu twishimiye n'ibintu by'agaciro cyane nukuri mama uyu mwanya mubyumve aho turi turabanezerewe kandi twifatanyije hamwe namwe
kumavuko wa yanyu imani bagire neza biteho muri byose turabakunda gose n'umuryango wacu n'ukuri imani bagire neza bye bye mama turabakunda gose narahezagiwe turi kumwe akiwe nitwa Batsinda Gilbert umuhungu wa Barinda Amiere na Mukanabana Verena Mukanabana Verena akaba ari murumuna wubahamana Rosemary ariwe tante wanjye Mwubahamana ndakwifurije isabukuru nziza Imana izakongera ikindi gihe kinini cyo kubaho kuko urayikunda Mwubahamana inshuti yanjye urabizi hari ikintu gukundira cyane ukunda abantu urakunda abantu kandi uzira wanga irungu ku rubuga rw'abarimba batarimba n'umugayo iyo ubonye ducecetse tumaze igihe tutavuga uradukangura utikanguka burakeye ugashyiramo twa audio twiza cyane dutuma urubuga rushyuha uyu munsi birambabaje kuba ntabanye nawe muri uyu munezero wo kuzuhuza wo kwizihiza isabukuru yawe ariko turi kumwe mu mutima turi kumwe mu munezero menye yuko aho wicaye nanjye ndaza kwicaraho nza kuba ndi Kigali urabire twishimane icyabiteye urabizi hari byinshi ariko icy'ingenzi nuko urutaro rwanjye naguze nasanze ari runini cyane kandi kuri aeroporo ya Nyamutobo bambwiye ku kibuga cy'umwubatsi ikibuga cy'indege cyarwo ari gito takwiraho ubwo rero icyo ni kimwe cyatumye hashobora kubona nawe mu isabukuru nziza hari n'ibindi ariko turi kumwe ku mutima ugire ibihe byiza Imana ibane namwe muri iminsi mikuru ibarinde mumererwe neza mwishime murakoze murakarama ni Batsinda Gilbert umuhungu wawe ugukunda cyane Joyeux anniversaire, Mama John. C'est Laura. Je voulais te souhaiter un bon anniversaire et que j'ai passé des bons moments avec toi. J'espère que tu vas t'amuser à la fête et aussi que tu serais joyeuse. Ce que je voulais te dire, joyeux anniversaire. Happy birthday! Mama John, bye. Wow.